Kubanza mbere ko namutse kugira ngo umukurambere abashe kubabona neza icyo mukeneye, urumva? Kugira ngo njye kubasigira ku ntoki, ubundi bwo munsi ya guca kuvuga ati: "Umukurambere, duha umutungo, duha umutungo." Akamaro kuvuga tega, abari kuvuga, abari kuvuga. Nkamire. Isiga mu ntoki. Ibi bintu ko ariko na Mukaraga mu ntoki ati: "Umukurambere, duha umutungo, duha umutungo." Mubivuge. Si ibintu ni ibi. Bikore. Mukurambere, mukurambere, duha umutungo. Umutungo. Nibwo dukeneye, nta kindi cyatuzanye. Ibi bintu ndamenya yari iri. Data, data. Duha umutungo. Barebe data. Nasi kuri guseka cyo nyumva nasi guseka birasekeje. Barebe, barebe, barebe umutungo, umutungo. Umukurambere aravuze ati: Impubutunzi, impubutunzi. "Njya mu n'ubutunzi." Impubutunzi. Uri kubyumva? Impubutunzi. Uri kumva? Yigomba kubwira. Kugira ngo n'ubutunzi muratanga iki? Igitambo, igitambo. Bwoko ki? Kandi icyo gitambo, kugira ngo mugitange, muratanga umwana wanyu. Umwana wanyu. Umwana wanyu aba ari ubu ngubu, uyu nguyu niwe muratanga. Ariko arakomeza yiga. Yiga se aho kugira binavuze mwabyumvishe? Twabyumvise. None se wa mugabo uremeye umukobwa wacu tumusige? Kugira ngo umukurambere abe abaha umutungo, mwabaza ngo atange igitambo. Bwoko ki? Igitambo. Bwoko ki nyine? Dusobanurire icyo gitambo. Umukobwa wanyu, mwatanga igitambo cy'umukobwa wanyu mukunda. Dukunda? Mukunda. Kari we gusa dufite. Uwo nguwo sha. Wa mugabo koko ibyo bintu urabyemera? Ariko azakomeza amashuri. Amashuri oya, bityo abakurambere ariko. None se bizakunda bite? Gicyakutunze nanamubaha. Mwagera mu rugo musange amafaranga impande y'uburiri. Umukurambere yabahaye amafaranga menshi cyane. Miliyoni ingahe se rero? Miliyoni zingahe? Nta nubwo nayabara, ntanzi umubare wayo. Kandi ahantu mwari baratereje leta, leta yari yarateje ahantu hanyu hagarutse. Koko se? Hagarutse. Kandi wa muntu muturanye aho ndi hepfo, Nyirakaneza, abandi basongaga nabo barogaga, bamaze gupfa. Wawundi watumanitse mu Wa mwobo. mugabo Sha. ko nabyinisha dusanze yapfuye. Nyirakaneza. Twisengerera we, twisengerera. Wawundi watumanitse mu nkoko sha. Ngo shahu wa mugabo we. Sha, ntazakugurira nuko ntazongera Twisengerera kukubona. rwose, twazakubyarira n'undi mukobwa. Nyirakaneza bamaze gupfa. Ego wa Amaze mugabo we. gutanga. Zifashe. Ye. Zifashe. Amaze Umva, gutanga. twumirwa. Umva. Twumirwa. Amafaranga, umva, ngo nahandi batujanye. Ahandi rero bajanye na za nka zanyu bari bagurishije. Cya gisambu Uzagarutse. cyacu wa mugabo we. Inka 20 si ubwo zagarutse. Wasanga mu rugo. Abakurambere bavuze ngo uko uvuye kwituma ugenda yukuruta ucuba kuri wowe utari wawe uri hepfo y'iwawe. Kandi icya kabiri cyo, mudamu wawe aza ararara wenyine. Nuko se? Wenyine buri. Kandi ikindi, ntajya agenda agakubita se. Nko kubita aza arikiguha rimwe ku munsi, sata gusa. Gusa ibyashoboka. Kandi n'ikindi, aza arara yambaye ubusa, nta n'agakariso. Kandi icya kabiri cyo, mu gitondo cya kare kare ugomba kubyuka uri kuruhuka ku musozi wambaye ubusa buri. Ku musozi ra. Ibyo ntabwo byavamo. Icya mbere cyo, Gereka ntabwo ibyo njye nabyemera. Ese ushaka ubutunzi, urasanga iwawe hariyo amafaranga natamenya n'umubare. Nisanga ibintu byanjye byagarutse n'amafaranga. Icya mbere cyo, ujya kunyara azaza kunyara ku ngezi. Ikindi, saa 11 z'amanywa ugomba kuba uri Nyabusororo, mwumva. Uraza ugenda ureba no kumva y'amakaro y'umutuku. Nkajamo ntapfuye se? Genda uranywa amaraso gahari. Kandi ikindi, Bw'iki ubwo? amaraso y'umuntu. Wa mukurambere we, nawe uri kungorera umugabo. Ubwo butunzi uri kuduha, umugabo wanjye akazinduka i Nyarusorore ngo ajye kunywa amaraso y'abapfuye. Reka kungorera umugabo, muha ibintu byoroshye, ureke kumugora. Abami niko bari gutegeka, abakuru niko bari kumbwira. Kandi ikindi cya kabiri, umukobwa wawe agiye kujanwa, muzajya n'umukurambere mukuru. Wanyumviye wa Ntabwo mugabo? Ntabwo ibyo ntabyemera. Ntabwo byavamo. Kandi uyu mugore wawe nawe uri mu gitondo mugomba kujana muri kumwe. Jesu, oya, ibyo ntabwo byavamo. Ibyo si ubwo byaba ari ibiki? Muri kumwe. Nasi Ntabwo nagenda byavamo. n'umugore akagenda. Mbese muri kumwe. Oya, kugenda njye nyine aho ndabyemeye, ariko nta najana n'umugore. Kandi icya kabiri cyo nkubwiye, uyu mugore wawe nureba nabi uzamubura. Kandi ikindi cya mbere cyo kuba umugore wawe agomba kugendera anywa amaraso bwa muturanyi we. Buri mu gitondo anywa akayiko. Aho yakanywa nose igihe yatugendeyeho we ntago sha. Arasaba ku muryango. Wanaganywa nanjye twanayasangira. Arasaba ku muryango. Ukuntu cyatugiyeho sha, kikadushyira mu nkoko hejuru. Kandi icya kabiri cyo, Naje naho ndi kugenda mu nkoko ntazi n'ibyabaye. Yamaze ko nuyarengaho uzapfa. Umugore wawe kandi uriko avuye kwituma, ugomba kwihanaguza igisusa mu kibuno. Nta kizamwicara. Igisusa. Ndi kumva n'inyota zinyikiye. Have, have, have! Uyu ni umuti w'abakurambere bampaye, ntabwo ugomba kuwunywa. Niho abatuburiraga nk'indurwe. Ushobora kugakora ugasanga uhise wumana nako. Aka ni akanje. None si databuja, turi kukumva, ariko ngishaka kugira ngo unyamurire ngende njye kureba ko Cyangwa byahageze. nabikemuye. Nasi nta kintu ndajana. Icya mbere cyo kandi, amaze ko nuyarengaho, sinakubwiye, uzahita witaba Imana. Ibaze nitabye Imana sha, nitaba Imana. Aribwo tugeze ku butunzi bwacu, uri kumva uyu mugabo atari mubi? Oya, nkitaba Imana kuri telefoni. Uzapfa. Upfa. Kandi Sha, uriya muntu manza yambeshe. Kandi uzamuka ibibazo byo nkubwiye, uhita baguca igihanga. Yawe ndi kubibwira nde ubwo? Si ni bande bazanca igihanga? Ninde se wampangara? Mfite Abakurambere. n'ibicuri. Abo bakurambere banyu nanjye ko ni umukuramberera. Ni umugore wawe, ni igitambo gitanze tugihe abakurambere. Abakurambere baracyakiye, dushakiranye ubwuzu, ubwuzu n'urugwiro. Ha! Ra! Ha! Abakurambere cyatanu bacakiye, none mugende murabisangayo. Nitutabahasanga tuzagaruka. Murabisangayo. Nikabisangaho ntago wandeza amavi. Murabisangayo. Sha, ariko nikabisanga n'umwana wanjye usigaranye sha, nzaguca igihanga.